Meya wari meya wa Musanze, ubu ngubu kano kanya tuvugana, nawe yafunguye YouTube channel, ari gukora ibiganiro. Ndagusuhuje kandi nanone nguhaye ikaze kuri Bin Empire, ngushimira ko tubana mu biganiro bitandukanye umunsi ku munsi, tukabana hano kuri Bin Empire ndetse no ku zindi channel dukoreraho. Yewe nitwa Mr Bin, nkaba umwana w'umushi ubikunda kandi ubyemera, nyita Prince w'inaha, nyita gitari cy'amahanga, kandi tubana mu biganiro bitandukanye hano kuri Bin Empire, ku Musozo TV, tubanaho mu makuru ndetse n'ahandi hatandukanye mu biganiro bitandukanye. Uyu munsi inje kukubwira ibyiza by'izi social media dukora, bamwe na bamwe babyita uburara, abandi babyita ko nta gaciro bifite. Urugero rwa hafi aha ngiye kuguhereza ni urugero rwa vice meya, nako ni meya wari meya wa Musanze, ubu ngubu kano kanya tuvugana, nawe yafunguye YouTube channel, ari gukora ibiganiro. Ni umumama wiyubashye, ni umumama uhabwa agaciro mu Rwanda. Mbere y'uko yirukanwa yari umunyamakuru, ariko noneho yagarutse aza kuri YouTube kandi ari gukoraho ibiganiro byiza nk'uko mubibona aho ngaho na hano rwose yicaye neza, ameze neza. Ati bimeze gute rero? Impamvu inje kubivugaho cyangwa mbifasheho umwanya, nkatanga n'urugero rwa vice meya, nako rwa meya, ariko ikindi kumwita vice meya kakantora, okay. Hanyuma sinzi impamvu biri kwivanga hagati ya vice meya na meya, ntabwo nzi impamvu biri kwivanga. Hanyuma ikintu gihari, twebwe turaza hano kuri social media, ugafungura YouTube channel, ugafungura kugira ngo ubashe gukora, ubashe kuza utangeho ubumenyi ufite, entertaining abantu, ukore comedy niba ubishoboye, ukine filimi, utange ibiganiro, utange ubusesenguzi, utange amakuru. Ariko kubera ukuntu social media, cyangwa cyane cyane YouTube, reka turi kuvuga social media muri rusange, YouTube, ukuntu YouTube ifatwa n'ukuntu yafashwe kugeza amagingo aya, umuntu iyo ayiriho akaba akakubona akuza, ahita avuga ngo wabuze icyo ukora, ahita avuga ati ese wowe mu buzima bwawe wabuze ikintu wakora, wirirwa kuri YouTube se bikumariye iki, biguhemba iki, bigufasha iki? Ibyo iyo umuntu akubwiye gutyo uratekereza se ukibaza kubera icyo ambwiye gutyo, kubera iki abifata gutyo, kubera iki bigenda gutyo, kubera iki we amfata gutyo, kubera iki amfata nk'imbobo. Ibyo byose iyo uje kubitekerezaho uribaza ese ni ukubera iki? Ariko ku ruhande rumwe nyine YouTube abantu bamwe barayubatse, bayubakanaho uburara. Bamaze kubakanaho uburara, bagaragaza uburara bwinshi, gutukana, abantu bamwe babifata nk'urubuga rw'amakimbirane, abandi babifata nk'aho ari urubuga rw'abantu babuze ikintu bakora. Ariko mu by'ukuri ku ngero nziza, YouTube ifite abantu benshi itunze, ifite abantu benshi yahinduriye ubuzima, ifite abantu benshi yakoreye byinshi, ifite abantu benshi yatunze kugeza na magingo aya kandi igitunze. YouTube ikora ibintu byinshi kugeza na magingo aya. Hari ingero nyinshi z'abantu YouTube nyine itunze, z'abantu YouTube ifitiye umumaro. Kano kanya umuntu ari kwicara agafungura YouTube channel, ubuzima bwe bugahita bihinduka, agahita amera neza, akagira ubwenge. Iyo ufite ubwenge bwo gukora ugakoresha bwa bumenyi bwawe, ugatanga ibintu bizima. Iyo wijanditse mu matiku, RIB nayo iri hano irabajandura neza. Iyo mukutse ihita ibakwikira, iyo ukutse RIB nayo ihita igukwikira. Ariko iyo ukoze ibintu byawe kandi ukabikora neza, byanze bikunze umusaruro uri kugaragara kandi ukaboneka. Uretse ko hari abantu bazizaho nyine bibeshya, bakazaho batazi ibyo bajeho, ariko ni nacyo gisobanuro cyiza gihari cyo mbasobanura kuri Bin Tech TV, kubera ko nibyo mbasobanurira, nibyo mbabwira inshuro nyinshi. Nuko rimwe na rimwe abantu baza atazi ibintu azemo, atazi ngo biraza kugendaho. Ariko ukurikiye k'urwo rugero rwiza rumeze gutyo mbahaye, ni urugero rufite igisobanuro cy'uko byanze bikunze. Iyo ureba nka vice nka meya, ariko akantu ko kuncanga, vice meya na meya byakomeje kuncanga. Nk'uriya muyobozi, iyo umurebye akaba yari umuyobozi w'akarere, akareka ibyo bintu, nako akazi kakarangira, akumva ko ibintu agiye gukora noneho reka yihangire umurimo, aze kuri YouTube, ni igisobanuro cy'uko abizi neza ko hari umusaruro bitanga. Kandi nawe undeba urabizi neza ko hari umusaruro kujya kuri YouTube bitanga, hari umusaruro, hari n'abantu benshi yatunze. Rero ikintu cyatumye nza kubivugaho ni ukugira ngo bamwe mu bantu, urakora social media, umuntu arakubona wifashe video, wagize ute, akakureba, ngo ese wowe, ngo ubundi ngo ibya bintu ngo bikumariye iki, bigenda gute? Kubera ko rimwe na rimwe ntago azi igisobanuro cyabyo, ntazi inyungu bivamo, ntazi ndetse n'uburyo byunguka. Inshuro nyinshi iyo ubirebye gutyo rero, usanga abantu bamwe na bamwe bagendera mu kigare cyo kumva ngo YouTube ikora gutya, bigenda gutya. Nibyo mbasobanurira kuri Bini Tech TV, bashishikariza no kuza gukoraho subscribe, kuko niho mbasobanurira ibintu bya YouTube cyane. Hano nari nje kuganira kugira ngo numvishe ba bantu bitinye, mbereke n'ingero z'abantu nyine bakomeye, abapapa social media nyine. Hano ugasanga niba perezidansi cyangwa se perezida wa repubulika afite konti kuri YouTube, niba Abarusiya bakomeye cyangwa se birirwa bazigwanira, niba mu Rwanda abantu uzi bakomeye na polisi ubwayo ugasanga igira YouTube, hanyuma wowe umbwira ko nyine ubuzwa n'iki kuyigira? Umbwira ko ari iki kikubuza nawe kuyitunga ngo uyikorereho, utange ubumenyi ufite? Ahubwo ikibazo ni uko nyine rimwe na rimwe ubumenyi abantu bafite ntago babasha kubutanga kubera ko batabisobanukiwe. Ariko uramutse ubisobanukiwe, YouTube iriho amafaranga, iriho amafaranga kandi meza kandi menshi, kandi ikabaho ibintu by'agaciro. Rero niba waramaze kujijuka neza, fata agatelefone kawe ufungure YouTube channel nawe ukore. Hano ni umurima wa bose. Hanyuma nange ndabashishikariza rero gukanda subscribe aho hasi, ugasharinga bino biganiro kugira ngo YouTube ikomeze ikongere recommendation. Hanyuma ikindi, ngushishikariza kujya kuri YouTube channel yitwa Umusozo TV. Haba hacaho amakuru yose ari update, hacaho amakuru yose ari update. Jya muri YouTube yawe hariya mu ishakiro ryawe, wandikemo ngo Umusozo TV, urahita uyibona, ukande subscribe. Na hanyuma nurangiza, nukenera kwiga, nukenera kureba tutorial zo kwiga, kumenya ibintu byinshi bitandukanye, jya kuri channel yitwa Bini Tech TV, hanyuma ukande subscribe, unakande ku nzogera kugira ngo uze ubasha kureba video zigisha ibintu bya YouTube, ibintu by'ikoranabuhanga n'ibintu bya social media bitandukanye. Ubumenyi bwose mfite aho niho mbutangira. Hanyuma niba rero ukeneye ijambo ry'Imana, ukaba ukeneye kubohoka umutima, ukaba ukeneye inkuru ziri motivation, jya kuri channel nshyashya ntarabonera izina. Hanyuma ni channel, link yayo murayisanga mwa kino kiganiro munsi muri description ndetse no muri comment. Niyo pin ya niyo ipininze bwa mbere, murayisangamo. Hanyuma iyo YouTube niyo ngiye kwaza ncishaho amagambo meza yayandi asana imitima, hahandi umutima usana neza, niho bigiye kuza bibera. Hanyuma ibyo nimbirangiza, amara kubikora, nkubwira ko no mu gihe kiri imbere amafilimi n'ibindi byose, abana bafite impano n'ibiki byose, mugomba kunyandikira kuri 07897, hanyuma 0789715647, hanyuma tugakomeza kwibanira, tugakomeza kubana. Impano yose ufite, waba uri umuririmbyi, ikindi umuntu ufite impano yo kuririmba, nyandikira nkubwire utuntu twikorera. N'abana bakiri bato bafite impano yo kubyina, mushake mbere ku tuntu twikorera nyabuneka. Hanyuma rero ngushimira ko wakanze subscribe, ukaba ureba n'ibiganiro byanjye ukageza kuno munota ukiri bireba kuri Bini Empire. Uri uw'agaciro bya danger, uri uwa danger, uri uw'agaciro kabisa. Ngufite hano ku mutima, nge ngufite hano ku mutima, aha ku mutima niho uri, ku mutima niho uri kabisa, uri ku mutima wanjye kabisa, kubera ko uri uw'agaciro kandi uri umuntu wa danger. Nkubahira ko udahema kunsapotinga. Ntuhema kunsupportinga wagala. Wowe iyo unsupportinze ukagera kuno munota uri kureba ikiganiro cyanjye, iyo unsupportinze ugakanda subscribe kuri Bin Empire, Bin Tech TV, Bin Romantic, ugakanda subscribe ku Musozo TV, ukareba amakuru yanjye, ukampa commentaire, naguha link. Ariko hari abantu bambabaza, man, hari abantu bambabaza. Uzi ko ugufata ukaba ufite nimero 2000, ukabahereza link, ugasanga ikiganiro ntikigeze kirebwa n'abantu n'100. Ni ibintu bibabaza kandi bikajyana. Kandi muze mutureba support yawe. Niba nyigusabye ukayinyima, hari igihe nawe uzankeneraho indi support kabisa. Niba ngusabye support ukayinyima, hari umunsi nawe uzagera nawe ukankeneraho indi support. Niyo mpamvu rero ngusaba ngo niba nguhaye ikiganiro cyanjye, nyabuneka nkagukubita akalink, kundeberaho ubabarahe? Nihe hakurya iyo ukirebye? Nihe ubabara? Ese iyo nkubwiye ngo ushyire kuri status, ngasanga mu bantu ufite nimero nk'1000, ngasanga nta n'abantu bane bashyize kuri status, uba wumva ko tubanye cyangwa uba wumva tubanye? Ndagushimiye rero wowe ubikora umunsi ku munsi kandi ukaba warabikoze. Iyi ni Bin Empire, ngewe nitwa Mr Bin. Avoid and you play.